Inyungu ugakira ukamererwa neza ukubaka inzu ugashyiraho urupango ukazitira ukagira inyanja y'abantu ikuzengurutse bose birirwa bashaka kurunguruka ikiri muri urwo rupango baba dafite icyo bafite yo kubona bakabona usohotse mu rupangu wowe umeze neza useka wishimye nabo uri kumwe nabo usohokanye muri urwo rupangu cyane cyane uri umuyobozi abo bantu iyo nyanja y'abantu ikuzengurutse uko bameze akababaro baba bafite kuko bameze icyo bifuza batabona badafite babona ko ari wowe wakibabujije babona ko ari wowe wagitwaye ukakigira icyaha niyo byaba dayirekitire atari byo ruhanda bakuzengurutse niba bashonje bakabona wowe usohoka wishimye rwose baranabikubonamo iyo hazi birakugaragara ku maso ndetse bakabona urajugunya bafashe bimwe urahaga ibindi urajugunya hari abantu bagucira urubanza aho ngaho ariko urubanza baguciriye ntabwo ruhera ko rusohoka ngo ubibazwa ku kanya ariko amaherezo birakugaruka byanze bikunze muri iyi minsi hari benshi bafashe amajambo bavuga ibintu bikomeye bidufitiye akamaro ngira ngo nsubiremo kandi nshimire abavuze ndavuga uwa mbere ni Joseph Matata ijambo yavuze ijambo yafashe agatangaza ibitekerezo agatangaza ubuhamya yahawe n'abantu bo mu Rwanda avuga ati twitonde ejo hatazaza indi jenoside burya yabaye ni nk'uburyo bwo gusubiza Tito Karemara Matata rwose ndamushimira ubutwari yagize bwo gutangaza buriya buhamya akaba yaranze kubwihererana kuko bishobora kugirira abanyarwanda akamaro ni Chole lanceur d'alerte bamaze Matata oye undi wa kabiri nawe nashimye Pastor Shadraki ubundi akora ibiganiro mu kinyarwanda cyiza cyane akatwigisha turi abanyeshuri be beza niko twita kandi nibyo abimenye noneho yavuze no mu gifaransa yakoze ikigaragaza mu gifaransa abwira amahanga abwira loni abwira afurika yose abwira n'abantu bose bazi ibibera mu rwanda ababwira ati nimutitonda muzongera mubeshywe u Rwanda nanone rwe mu cyobo icyo muri 1994 nimuhagurike rero mukore ibishoboka byose mufashe abanyarwanda kutagwa muri urwo rwobo kutajya muri apokalipse nk'iyo muri 1994 Pasteur Shadraki ndamushima rwose banyarwanda banyarwandakazi nanjye nkaba narangiza nongera kubwira abanyarwanda
bibuke amagambo yavuzwe n'umudage ubwo yavuze ati ubwo baje barimo bahiga abasendikaliste ntacyo nakoze, ubwo baje bahiga abasosiyaliste nge ntacyo nakoze, ubwo barimo bahiga abajuwifu ntacyo nakoze kuko ntabwo nari umujuwifu ntabwo byandebaga, atariko ari nge bashakaga nta n'umwe wari usigaye wo kumvugira. Ibi bikaba binyereka nawe komozo mvuga nti banyarwanda banyarwandakazi biri n'amahire mu itegeko ryashyizwe mu itegeko nshinga, hari abantu bahaniwe ko barebeye bashinjwe bakatirwa burundu ngo ntacyo bakoze ubwo jenoside yabaga ngo kandi bari abantu bakomeye, hari abantu bazize icyo kintu aka kanya, hari abantu barimo kurengana bakabona abantu nka bakizito bicwa, bakabona abaturage basenyerwa bagatwarwa ibyabo, bakabona abantu nka barwigara bicwa bagatwarwa ibyabo, bakabona abantu nkaba topta bayisenya akisenyera za miliyoni na miliyoni zigatukira, bakabona abantu nka barwabukamba bicwa bagaceceka, bakabona abantu nka Kizito ushaka umwe n'ubwiyunge yicwa abantu bagaceceka, bakabona umuntu nka Jay Polly arishwe kubera message ze kuri rubanda bagaceceka, kavuga ngo iryo nitegeko bitoreye bari abari mu nteko ishinga amategeko, bari abari mu gisirikare bakomeye bavuga ari kijyana, tuzababwira ngo niba mutisubiyeho ntago muzitwaza ngo mwari kumwe n'umunyagitugu. Munyarwanda wiceceka azuka wikwanire urwane mendora amatwara akazi ko tukerekane. Radio Ubumwe uyu munsi turi ku wa gatandatu itariki 30 z'ukwezi kwa 10 umwaka ni 2021, nkuko bisanzwe tukaba tuje mu studio za Radio Ubumwe kugira ngo tubagezeho ikiganiro twabateguriye kuri uyu wa gatandatu, tukaba turi kumwe na Honorable Ambassadeur Jean-Marie Vianney Ndagijimana. Bwana Ambassadeur Jean-Marie Vianney Ndagijimana, mwasuhuza abakunzi ba Radio Ubumwe ugasuhuza n'abanyarwanda bose muri rusange. Urakoze cyane kuntumira no kunyakira muri iki kiganiro cya Radio Ubumwe, kandi koko mbonye umwanya wo kubaramutsa mwese abari muri studio, yaba wowe François, yaba na bagenzi bacu bari ku ruhande rwa technique, nkabona n'igihe nanone cyo kuramutsa abakurikiye ikiganiro, abanyarwanda n'abandi bose babikurikira mu kinyarwanda kandi bakunda Radio Ubumwe. Mukomere cyane. Murakoze cyane bwana Ambassadeur Jean-Marie Vianney Ndagijimana. Nkuko bisanzwe rero muri iki kiganiro mukaba muri kumwe nanjye François Mutuyemungu, mfatanyije na ekipe tekinike ku buhanga bw'ibyuma kugira ngo batugezeho iki kiganiro gatanu kuri gatanu. Banyarwanda banyarwandakazi, uyu munsi nkaba nifuje kuza kuganira n'umutumirwa kugira ngo agire ibyo adusesengurira, cyane cyane ko iki cyumweru cyaranzwe n'ibintu byinshi, amakuru menshi yatandukanye. Tukaba tuza gutangirira ku ngingo ya mbere, aho tuza gusesengura kimwe mu gice mu ijambo Paul Kagame perezida wa Repubulika y'u Rwanda aherutse kuvuga, agaya abategetsi bigwizaho ibintu ariko nyamara rubanda rurushaho kugenda rugwingira cyangwa rukena binjira mu bukene bw'akarande. Ikaba ari ikintu twatekereje ndavuga nti ndibuze kukiganiraho na bwana Ambassadeur Jean-Marie Vianney agire icyo abitubwiraho, cyane cyane ko tubona ko ari ikintu gikomeye cyane mu gihe yavugaga ibyo. Tukaba dutangiye kubona inkuru nyinshi cyane zivuga ko umuhungu we yaba yarigwijeho umutungo akagenda akagura inzu ya miliyari 7 muri Amerika, cyane cyane ko tuzi ko akazi afite ibyo byose ntabwo yageza ku aho yagura inzu ya miliyari 7, biba bigaragaza ko ibyo byose hari aho baba bayateruye cyangwa bayavanye. Ingingo ya kabiri turibuze kuza kuganira ku nkubiri yo gufunga bamwe mu batavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Kigali, cyangwa se uretse no kutavuga rumwe bamwe mu bavuga ibitekerezo byabo
nk'abanyarwanda cyane cyane ko tuzi ko itegeko nshinga ry'u Rwanda yemera ubwisanzure kwishyira ukisanzura mu gutanga ibitekerezo ariko mu by'ukuri bikaba bigenda inzira imwe gusa ugomba gutanga ibitekerezo ari uko urimo gushimagiza FPR gusa ntabwo nta muntu n'umwe wemerewe kuba yavuga ati ahangaha rimwe bakorwa nabi bigomba gukosorwa iyo bivuze bakwerekeza ya mageragere ingingo ya kabiri tubaza kuza ndakuza kubaza umutumirwa kwiriya nama yabereye Kigali muri kira cyumweru nyine aho ibihugu by'Iburayi n'ibyo muri Afrika habayeho inama ihuza ba ministri ubanye n'amahanga bombi bagira ibyo baganiraho nk'abandi buze kuza kubaza umutumirwa wamenyereye kuba mu bintu bya diplomasi igihe kirekire cyane akaba arabuze kuza kugira icyo dusobanuraho icyo iriya nama yitekerejeho ese mu by'ukuri bivuze iki nko kugira nk'u Rwanda twaba tubuze kugira ngo tumubaze neza rwose mu buryo bwa diplomasi aho u Rwanda rwa ruhagaze ku iriya nama cyane cyane ko twumvishije ko ministri wungirije w'Ububiligi yakomoje no ku kibazo cya Paul Rusesabagina nubwo Kigali yari yatangaje ko uriya mudamu yageze Kigali yububa ariko mu by'ukuri arangije uruzinduko yaravuze ati twaganiriye na ministri w'ububanyi n'amahanga w'u Rwanda twavuganye kuri byinshi kandi twumvikanye ko imishyikirano izakomeza ku kibazo cya Paul Rusesabagina ati kandi ndizera ko nyuma y'ubujurire amateka ziyandika ni ikintu mu buryo bwa diplomasi bifite icyo bivuze nkaba naje kwifuza ko umutumirwa ari buze kugira icyo abitubwiraho ingingo ya gatatu turi buze kwibaza ku butumwa cyangwa kuri message cyangwa kuri Twitter z'umuntu bita Tito Rutaremara zavugishije abantu benshi cyane ndetse abantu bamwe bagiraho bavuga ko arimo kubiba urwangano mu bana b'abanyarwanda aho yerekana ko igice kimwe cy'abanyarwanda ari abantu babi banga abandi wabisesengura cyane ugasanga afite uburyo ashaka gutegura bamwe mu gice cy'abanyarwanda ngo bange abandi kandi koko wabireba ukabona ariho byerekeza kuko nkuko tujya tuvuga tujya tuba duti amateka agenda yisubiramo duhereye mu byabaye mu byatambutse ijambo nka ririya cyangwa message nka ziriya zitanzwe n'umuntu nkuriya yakagombye kuba akurikiranwa n'inzego z'ubutabera none bwana ambasaderi Jean Marie Vianney nagira ngo muri studio badushyiremo ijambo rya perezida kimwe mu gice igice kimwe mu ijambo rya perezida Paul Kagame yagejeje ku banyarwanda avuga ku bayobozi bigwizaho ibya rubanda arimo abanenga cyane ariko tukaba twaraje kubona mu by'ukuri ari we n'umuryango we n'abo mu gatsiko begeranye bigwijijeho umutungo w'igihugu ubundi abandi bose bakamburwa n'ibyo bari bafite studio mudushyiriyeho iryo jambo turyumve ugiye wowe ubona inyungu ugakira ukamererwa neza ukubaka inzu ugashyiraho urupango ukazitira ukagira inyanja y'abantu ikuzengurutse bose birirwa bashaka kurunguruka ikiri muri urwo rupango bo badafite icyo bafite yo kubona bakabona usohotse mu rupango wowe umeze neza useka wishimye nabo uri kumwe nabo usohokanye muri urwo rupango cyane cyane uri umuyobozi abo bantu iyo nyanja y'abantu ikuzengurutse uko bameze akababaro baba bafite kuko bameze icyo bifuza batabona badafite
babona ko ari wowe wakibabujije babona ko ari wowe wagitwaye ukakigira icyaha niyo byaba director atari byo uze uri rukanda bakuzengurutse niyo abashonje bakabona wowe usohoka wishimye ubwo se baranabikubonamo iyo haze bakugaragara ku maso ndetse bakabona urajugunya bafashe bimwe urahaga ibindi urajugunya bari abantu bagucira urubanza bagucira urubanza aho ngaho ariko urubanza baguciriye ntabwo ruhera ko rusohoka ngo ubibazwa ku kanya ariko amaherezo birakugaruka byanze bikunze murakoze muri studio kudushyiraho iryo jambo none bwana ambasaderi Jean Marie Vianney wumvishije Kagame avuga ati burya iyo wowe utuye ahantu ukikijwe n'abantu b'abakene nahise ntekereza nti iyo utuye Nyarutarama hakurya yaho hari abaturage ba Kangondo ya mbere babatije banyahe wowe ugasohoka mu gipangu n'imodoka ihenze amavewiti miliyoni ijana urarya ukamena ariko bari abantu ba Kangondo ugasanga bo barimo barabasenyera ku manywa y'ihangu imvura irimo kugwa biriya bintu umukuru w'igihugu yavuze cyane cyane ko nayo imaze iminsi mbabwira ku kibazo cy'umukobwa we Ange Kagame ugendera mu modoka ya miliyoni 800 z'amanyarwanda mu gihe tuzi ko nta kazi agira tukagira umuhungu we Ivan Cyomoro wambaraga isaha ya miliyoni 300 noneho akaba yaciye agahigo aho noneho bimwe mu binyamakuru byo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika byanditse bivuga ko Ivan Cyomoro yimukiye mu nzu ya miliyoni 7 z'amadolari bishaka kuvuga miliyari 7 z'amanyarwanda ayo mafaranga miliyari 7 z'amanyarwanda akaba angana nayo bakagombye kwishyura Kangondo ya mbere n'iya kabiri muri banyahe mubona barimo gusenyera kandi nkuko dusanzwe tubizi kiriya kibanza abagishaka turabazi n'umuryango wa Kagame bakoresheje umuntu w'umushumba witwa Denis Karera akaba ari umuvandimwe wahoze ari ministre w'ubutabera Johnson Busingye ibi bintu kubona amafaranga yakagombye kwishyura banyahe ariyo Kangondo ya mbere n'iya kabiri ziriya miliyari 6.8 bashaka ukabubona amafaranga yakishyuye bariya abaturage umuhungu wa Kagame ashobora kuyaguramo inzu azaryamamo we wenyine cyane cyane ko atari yanarongora tukibaza tuti bwana ambasaderi ukurikira ijambo rya perezida Kagame ukareba n'uburyo mu gatsiko bigwijeho imitungo mu muryango we gusa n'inshuti zabo mwabitubwiraho iki bwana ambasaderi urakoze cyane gutangirira kuri iyo ngingo nanjye ijambo rya perezida Kagame narimbise kandi mu by'ukuri nubwo ryantangaje rikanambabaza ariko navuga ko ritanantangaje cyane kuko tumaze kumenyera ko iyo Kagame afite ibibazo ashaka kugira icyo avugaho arahengera akajya muri ziriya za Unity Club akajya muri za Ndi Umunyarwanda akajya muri ya manama tumenyereje y'abayobozi akabikubita aho ngaho nonge ushize mvuge ko nabonye video ukuntu yavugaga ameze ukuntu yihengekaga ukuntu urabona n'uwigonyora Kagame kiriya kibazo buriya ni ukuvuga ko gifite aho giherereye ntabwo ari isomo nka rya rindi umusirikare yajya imbere ubujenerali yajya imbere y'abasirikare akavuga kugira ngo abibutse ingengagaciro cyangwa se za valeur z'igisirikare hariya ni ukuvuga ko yari amaze kubona ko nawe bimugezeho kwa kundi yirirwa avuga abantu mu ruhame atuka abantu yagezaho noneho avuga ati nyabuneka ibyo mukora byose mujye mubikora mwihishe kugira ngo bitagaragara kuko niba wumvise ijambo rya perezida ntabwo avuga ngo ntimukirundeho imitungo ntabwo aribyo avuga aravuga ati ahubwo mujye mubikora mwihishe
cyangwa se mujye mugenda mujye kuba ahantu hari abakire kugira ngo abakene batababona mu kide cyane ahubwo ngeze aransekeje kuko nari ntekereza nyine ya nzu ya cyomoro ya miliyoni zirenga 6,900,000 y'amadolari bwo ni ukuvuga ni miliyoni zirenga 7 kuko wenda igiciro cyari cyanditse ku matangazo yagurisha giriya nzu yarayo ngwayo ariko harandi yatanze yongereyeho imisoro n'ibiki ariko bwana ambasaderi ntabaciye mu ijambo ibinyamakuru byagiye kubivuga ko iriya nzu nubwo yayiguze miliyoni 7 z'idolari kugira ngo ayupdating cyangwa ayishyire kuri standard ayivugurure uko abishaka agomba no kuzongeraho miliyari 1,900,000 z'amanyarwanda bishatse kuvuga hafi miliyoni 2 zindi kugira ngo akore nkuko abishaka bivuga ko azarangiza ihagaze miliyari 9 zose bivuze miliyoni 9 z'amanyamerika erega ubwabyo niba yafite koko igitangaza ahubwo ni ukuvuga ko umwana wa perezida Kagame waje atashye mu Rwanda muri 1994 bigaragara ko rwose yari ameze nabi ashonje nk'abandi bose none arajya Beverly Hills akajya kugura inzu ya miliyoni 9 y'amadolari ni ukuvuga ko ari ikibazo gikomeye cyane ariko Kagame aravuga ati niba mushaka kubikora ntimugacure ahantu hari abakene kugira ngo batazababona bagakubita agatoki ku kandi kugira ngo batazabibabaza nimukomeze mubikore nimureke umwana wanjye yigurira inzu nimureke umukobwa wanjye yigurira imodoka ya miliyoni 800,000 ariko ikibi ni uko babigaragaza ahubwo bagafatwa nicyo ashaka kuvuga ntabwo ari ukuvuga ko bitamushimishije ariko rero niba yanavugaga nyine akavuga amazina nk'uko asanzwe yavuga twebwe atugerekaho ibintu tutazi tutigeze tubona iyo nawe yavugaga ati wowe minisitiri runaka wakoze iki wowe senateri runaka wakoze iki akabivuga agatobora ariko mu by'ukuri Kagame niwe wivugaga iyo wumvise amagambo yakoresheje wagira ngo yasaga n'ubwira umugore we n'abana be ariko agaperefera kubivugira mu ruhame kugira hari ngo bibaye mu rugo wenda akaba yabura amagambo akoresha hariya niwe wivugaga ni Kagame wivugaga n'umuryango we ni Kagame wivugaga nabo bafatanyije icyaha nyine ni Kagame wivugaga ashaka kurya kara bagenzi be nk'aho yabatumiye ati wowe iyo yabakoze abaturage barabimenye reba ahandi wajya kuyikorera niba ushaka kugura inzu ya miliyoni 9 z'amadolari ntukajye i Nyamirambo igihe Beverly Hills aba ariho ujya kwigurira kuko hatuye abakire gusa bo ntabwo bizabatangaza aho ngaho niho Kagame mu by'ukuri agaragaza ko rimwe na rimwe ashobora kuba nibeshya ubwenge tumukekeraho ashobora kuba atabufite nk'uko yatumenyereje ibyo rero ntabwo navuga byinshi kuko ni ibyanditswe mu binyamakuru ariko ibyinshi ni ibitazwi ziriya za Rwanda za Crystal Ventures amasosiyete menshi yagiye yambura abantu mu gihugu ibyo ngibyo birazwi ariko nta utinyuka kubivuga nashimira Kagame kuba noneho yabigize mu ruhame uretse ko atagiye vuga ati ni njyewe Kagame wabikoze ariko mu by'ukuri ibyinshi niwe usaga n'uwivuga we na bagenzi be mu kanya bavuze bamwe na bamwe bavuze baho ndi nyubakana na minisitiri w'ubucamanza bafatanyije ya abo bose rero bari kumwe nawe wenda igihe kizagera tukore ikiganiro cyabyo tuvuge ingingo ku yindi tugaragaza abo bantu ukuntu bagabagabanya igihugu bakaba barakimaze bikicisha abaturage inzara bakambura abaturage imitungo yabo amazu amasambu ni byinshi ntawabirangiye ikindi rero nabonye ni uko yageze ku ngingo nk'iriya ashaka kubwira abanyarwanda kugira ngo abanyamahanga bumve batumvana ko abivuga mu kinyarwanda asa n'ubwongereza ariko buriya yari kugera ku yindi ingingo akabishyira mu cyongereza akavuga ibindi mu cyongereza bidafite akamaro ariko nka biriya ntiyabivuga mu cyongereza cyane cyane muri iyi minsi bavuga nyine iby'iriya nzu y'i Beverly Hills ya Chomo buriya nabyo ni sinye umuntu yazanamo kuko
ntabwo avuga mu kinyarwanda igihe cyose avuga mu kinyarwanda ibyo ashaka kubwira be ho muri Kristo Vecchio n'abandi Kagame ibyo yavuze ni ukuri kwambaye ubusa ngeka ko tugomba kubyumva tukabikwirakwiza ahantu hose bishoboka ntabwo aribyo bizatuma ahosha kwica abantu ntabwo aribyo bizatuma adafunga urubyiruko ntabwo aribyo bizatuma adahonyora abanyarwanda muri rusange si ibyo bizabuza Kagame gufunga bariya abasore n'inkumi aherutse kunda muri prison ariko nibura nabyo bikaba bizwi ko Kagame n'umuryango we kera birirwaga bavuga ko bayobora igihugu neza muri transparence n'ibiki none ahubwo basigaye barusha abanyafurika bose kwifata nabi mu byerekeye imitungo ibyo bintu tugomba guhora tubisubiramo radiyo ubumwe ngeka ko ari imwe muri za radiyo zikunda kuyikurikira hafi nyuzemo rwose mbashime kuko ibi byose bagira ngo mwari mwarabimenye mwakunze kujya mubigarukaho murakoze cyane Bwana Ambasaderi Jean Marie Vianney ino ngingo dusa n'abajya kwisoza hari aho yageze aravuga ngo iyo wowe uri mwiyo mitamenwa n'abawe n'inshuti zawe zibayeho neza ngo birigaragaza n'isoto bakakureba barakubona ngo ariko ngo icyo gihe ngo babandi ngo bumva ko kuba babayeho nabi ari ukubira kuba batwariye ibyabo yaje kuntera gutekereza ugasanga ibintu byose biri mu muryango reba nk'inyange amata yose mu gihugu afitwe n'umugore wa Kagame tukajya muri transport tugasanga Ivan Icyomoro bavanye mu mabisi ya bamwe bashyiramo yabo ya rotiko tukabona uburyo bafata iyo bita RFTC iyoborwa na Dodo biriya byose bikorera mu cyo bita ngo ni Christo Venture kandi ikorera umuryango noneho tukareba ibijyanye n'amashanyarazi mu burengerazuba dusangamo niyo ntekeshwa bahaye Bertrand Ndenge yamaze kurongora umukobwa wabo ibijyanye no kwishyuza cyangwa gusupplyinga amashanyarazi mu burengerazuba iyo tenda niwe bayifite noneho tukagaruka mu bintu bijyanye na tekinoloji tuvuge mu gusupplyinga ibintu bijyanye n'itumanaho n'ubundi bagaruka ugasanga izo za MTN murabizi neza ko MTN imigabane myinshi ari umugore wa Kagame noneho ukaza mu bintu bijyanye n'amasoko ajyanye n'ubwubatsi aho tusangamo za Fair Construction yo kwa ya Mugisha n'ubundi bona ko ari abantu bakorera umuryango cyane cyane ko n'umuri anniversaire mwabonye ko umuhungu wa Mugisha yari hariya muri domaine zose ushobora kwinjiramo ugasanga nibo bahari ugasubona nk'uruganda bambuye umuntu hariya Kicukiro rwa Steel Master n'ubwo babesha ngo n'urwa Jean Damascene uriya ariko mu by'ukuri turabizi ko ari umushumba uruganda ni urwa Cyomoro aka kanya urabona ko dushobora kwinjira mu mpande zose none ukibaza uti Kagame hariya yashatse kuvuga nde ngo avuga ngo abaturage bumva ko kuba babayeho neza n'imiryango yabo ni mu gatsiko ariko abandi babayeho nabi bumva ko ari bariya babitwaye ntagari ukubeshya Kagame kakanya tuvugana afite indege eshatu mu by'ukuri mu mitungo utagambwa baramusigiye ntago tuyizimo yagura indege none tukibaza tuti ese reka tuvuge ngo ntabwo yatwaye amafaranga y'abanyarwanda tuvuge ko ari uduzahabu n'amadiyama ajya kwiba muri Congo nubwo bajyagayo batwaye abana ba rubanda hapfuye abana ba rubanda casualties inkomere zose justice amaguru zavuyemo amaso ntacyo babitaho abo ba demob bapfumaguye mu masasu mu izo ntambara za Congo iyo miryango ntacyo bayitaho none ukibaza uti ibi byose n'izi ntambara zose ziba zarabaye muri Congo ibyavuyemo we akagaruka akaza akabyibikaho ubundi agacuruza nawe ukibaza uti ibi bintu bishatse kuvuga iki ku banyarwanda na ba bandi bajyaga bahumiriza ariko aho bigeze noneho ndabona Kagame cyo kubara amasaha yo kuvugisha ukuri yarageze igihe cyo kuvugisha ukuri cyarageze urabona ko kiriya iriya jambo yavuze mu by'ukuri niwe n'umuryango we n'inshuti ze za hafi nibo
batumye rubanda irimo kwinjira mu bukene bwa karande bwana ambassadeur ibyuvuze ni ukuri ibyuvuze ni ukuri n'ubwo kuri twe tumenyereye kwamagana ibikorwa by'ubugizi bwa nabi ihohoterwa ry'abantu gufunga abantu hato na hato kubica kubazimiza kubashimuta mu Rwanda cyangwa mu mahanga ibyo nibyo tukunze kuvuga mu by'ukuri nyamara kiriya kibazo Kagame yavugiye mu ruhame ni ikibazo gikomeye nacyo tugomba kongera ku byo leta ye iregwa kuko amahanga unyabuke yewe no muri Banki Mondiale na za Communauté Internationale n'ibi bihugu by'amahanga bikize bikunze kubona u Rwanda ruyobowe neza ngo ni intanga bigera muri Afurika kandi nyamara atari byo ariko rero icyo Kagame arusha abandi ni uko agenda hanze agashaka abantu bose bashobora kumubangamira abantu bazi ukuri akabagura cyangwa akabagirira nabi ariko rero twebwe ntabwo tugomba gukomeza kugira ubwoba no kuri nibyo kwica abantu ubwicanyi ndiga kamere yakoze ubwicanyi bw'intambara ubwicanyi bwa ubwihonyora abantu na jenoside yakoze hirya no hino Kagame tugomba kubivuga ariko n'umutungo w'igihugu yasahuye ko ndakomeza gusahura tukabivuga ni ibintu bikomeje ntabwo ari ibintu byabaye rimwe ngo birahagaze birakomeje kandi bigaragazwa n'ibintu bifatika n'ibinyamakuru mpuzamahanga bitangiye kujya bishyira ahagaragara aho rero njye navuga ko rwose imishantiye radiyo y'ubumwe itangiye igomba kugeza no kurangiye hagakorwa resherche ukuri kose kukamenyekana biriya bigo byitwa ngo ni ibya leta kandi ari iby'umuryango wa Kagame byose bigashyirwa ku rutonde ari amasosiyete akorera hanze yitwa ngo ni aya leta kandi ari ay'umuryango wa Paul Kagame bikavugwa bikamenyekana ku buryo umunsi nugera kugira ngo akurikiranwe nko ku bwicanyi yakoze no ku byaha byo guhonyora abanyarwanda n'ibyo ngibyo byo gutwara umutungo w'abanyarwanda nabyo kandi bifitiwe ibimenyetso nabyo bizavugwa bishyirwa ku rutonde rw'ibirego bizaba bimuherekeje ni icyo navuga kuko ibyabaye byarabaye arakomeje aragurira umuhungu w'imodoka cyangwa umukobwa we ibihumbi magana inani akagurira umuhungu inzu ya miliyoni icyenda z'amadolari hagati aho agafungwa abana ba rubanda akababarira muri prizo urumva ko ni ibintu nyine mbese igihugu cyabaye nk'akarima ke aho yicuwe ashatse agafungwa ashatse noneho kambura abanyarwanda imitungo yabo uko ashatse ubwo bwambure akaba ari bwo ajya ku nako ibyo yambuye abaturage akaba ari byo kuguriramo abana be amazu n'amamodoka mu mahanga ibyo bintu bigomba guhora bishyirwa hanze rwose bikamenyekana murakoze bwana ambasaderi reka tujye ku ngingo ya kabiri aho tumaze iminsi tubona inkubi yo gufunga abantu batavuga rumwe na Kigali cyangwa se abantu batanga ibitekerezo byabo twavugamo umunyapolitike Rashid Hakizimana umaze iminsi atambutsa ibitekerezo ubona ko harimo amagambo akomeye iyo tuzi nk'amagambo akomeye namwe abantu badatinyuka kuvuga muri kiriya gihugu kubera ko baba batinya kugirirwa nabi atari uko batayazi ahubwo ari bwa buryo bagira ngo abanyarwanda havutsemo ibigwari byinshi aho ubona abantu batinya kuvuga ibibabangamiye twabonye umunyamakuru Theo wa Theoneste w'ikinyamakuru gikorera kuri YouTube umubavu aho afunganywe na bagenzi be bava mu ishyaka rya Daifu mu rinzi rya Ingabire kandi twakuri no kubona na Ingabire niwe wagumye amutumatumaho tukibaza tuti iyi nkubiri bwana ambasaderi murabivugaho iki ko ibyo aribyo byose hari ikintu bigaragaza ko hari umuyaga urimo guhuha muri kiriya gihugu bwana ambasaderi urakoze biriya bimaze iminsi biba cyane cyane kuyoragura abantu bakabafunga
nta n'ikimenyetso yewe n'ikirego batanze icyo babarega ni ikintu kidafashe nabusa. Navuga ko nk'uko duhora tubigarukaho biriya biterwa n'ubwoba leta ya Kagame ikomeje kugaragaza ko ifite ubwoba. Yari imenyeye ko ibyo perezida avuze byose abantu bakuma amashyi igahita akica akakora amakosa yose ashatse abanyarwanda bagaceceka. None arabona ko abanyarwanda batangiye kujya bavuga bati nyamara iriya ntabwo ari igishutabo tubyemeye. Icyo gituma mu by'ukuri yibasiye uburyo yibasiye abanyarwanda ba kategori eshatu niko nabivuga. Aba yafunze aba yagiye kubaza abashyiraho igitutu bari muri kategori eshatu. Aba mbere ni abanyamakuru, muri iki gihe gishize abanyamakuru bakurikirana ibibera mu Rwanda hose cyane cyane akarengane abaturage bahura nako. Ubwo ndavuga cyane nkuri ya Theo nyine Nsengimana bafunze ejo bundi ano muracyanyumva na mukanya nababwira ko mu by'ukuri ikigaragara nuko mu bantu bafashwe muri iyi minsi ku itariki ya 13 n'iya 14 z'ukwezi kwa 10 bigaragaza ko hafashwe abantu umuntu yashyira muri kategori eshatu. Aba mbere ni abanyamakuru, bakuvuga bavuga ukuri, abakurikirana ibibera mu gihugu cyacu bakabitangaza bikamenyekana. Akababi ni abanyapolitiki bo mu ishyaka rya Victoire Ingabire, yuka ko iyo ngiyo ari kategori ikomeye cyane. Noneho hakaza n'abo twakwita les influenceurs, abantu bafite ibitekerezo bikunze kumvikana mu baturage. Numva ko izo kategori arizo dukwiye kwibaza impamvu arizo zafashe muri iki gihe. Njye ndasubiza ko ari ukubera ko leta ifite ubwoba. Leta irakora amakosa menshi cyane, leta irambura abaturage imitungo yabo, leta irarasa abaturage izuba riva nk'uko ka Perezida Kagame yari yarabitwijeje. Yaravuze ati tugiye kujya tubarasa ku manywa y'ihangu. Ibyo ntabwo ari ibintu twahingiye ni Perezida ubwo yabyivugije. Ubu rero arabikora buri munsi, nicyo gituma mubona abapolisi bariya ba daso n'izindi nzego zose zitwa ko zishinzwe umutekano mu Rwanda zirica buri munsi. Baragenda bagasanga umugore ahagaze hamwe n'umugabo bati murasambana, bakabara bakabuntu. Mbese ni ibintu byahindutse nka kawaida nk'uko abavuga igiswahili babivuga. Kwica byabaye ibintu normal, bakabona burakeye, abaturage bakongera bagakora ibyo bakoraga kandi baraye barashe babiri batatu. Ati reka tubafunge bariya bakwiza inkuru, bariya bavugira rubanda, bariya batabariza rubanda, abariho ducecekesha, wenda bizatuma n'abasigaye baceceka. Hakaba rero n'amagambo yandi mabi avugwa n'abari mu butegetsi, abakorera Perezida Kagame mu byerekeye itangazamakuru bariya bato mu Ndahiro n'abandi bakunze kugaragara basabira abantu urupfu, basabira abantu gufungwa, basabira abantu gucecekeshwa. Ibyo ni ibintu bisanzwe, ariko muri iki gihe njyewe navuga ko iyo bitari bibabaje abantu babyishimira, ariko kubera ko bituma abantu bafungwa, abandi bakaraswa, abandi bagashimuswa bakazitwongera kubabona, birababaje. Ariko nanone bigaragaza ko abanyarwanda batangiye kurambirwa iriya ngoma bakavuga icyo batekereza. Nubwo rero Kagame n'agatsiko ke bafite agomba kuba yaratanze itegeko ryo kurasa nta kwitangira rwose itara, kuko mujye mwumva bariya bafungwa bariya batumizwa kuri RIB akenshi baravuga bati turatabaza Perezida Kagame niwe wenyine wadukiza ibi bintu. Nta na rimwe asubiza, baramwandikira bati mwana Perezida rwose tabara igipolisi n'izindi nzego z'umutekano ziradukorera ibintu bibi. Nta na rimwe asubiza, ariko agahengera yagiye muri Unity Club akajya kuvuga amagambo nk'ariya y'urwitwazo mu by'ukuri kugira ngo abaturage bakike ko batekerezaho
kandi ari ubateza biriya byago byose nuko nyine ubona sanga ari ukubera ubwoba urabona ko muri iriya minsi nyine bategura giriya nama ya Union Européenne na Union Africaine icyo kitarumvikana neza niba bashaka kwerekana ko ashimbuta cyangwa afunga abantu hato na hato ashaka kubabuza kugira icyo bavuga mu gihe inama nka ziriya zigiye kubera I Kigali aho naho ntabwo yasobanutse ntabwo yasobanutse ubundi ba dikitatori bandi bamurusha ubwenge baravuga bati oke reka tubere icyo bandike bagire bate ni inama nirangiza abanyamahanga bamaze kugenda tuzabafunga tuzabica kagame ntabwo kitangira rwose ubwoba butuma akora ibintu bituma amahanga je ni byiza kuko bariya baritanze nawabwira Rashid ngo nacecece ntawigeze abwira Tonesi ngo wikwandika article cyangwa wikora ikiganiro kuri YouTube babikora babigize babikora bazi ko igihugu cyacu ari ugomba kuba uri intwari ukitanga wabigira ukabigira utabigira kandi ukuri kukamenyekana ubwo rero muri izo kategori zose navuze politike umwihariko nawushyira kuri uriya mugabo Rashid ukuntu bamutwaye nabyo biragayitse cyane kubera umuntu uzaze tuganire cyangwa uzaze ku irembo yahagera bagahita bamukubita bamenote amapingo kandi bashobora kumutumiza bisanzwe cyangwa bakajya kumurenga iwe aho kumubeshyesha ngo uzaze ngo tuganire ngo turabavandimwe n'ibikiri bike bajya kubonukana bamukubita bamenote bakamujyana bakamwambika ya myenda yaroze y'abanyuruho biriya ni ibintu bigaragaza nanone imyifatire mibi y'igipolisi cy'u Rwanda kigerageza kwirata n'abaprofesiyoneli ariko mu by'ukuri n'abicanyi nk'abandi rwose ibyo ni byo navuga muri iki gihe ku byerekeye yahumbira imwe yo gufata abantu no kuyumva ariko bwana ambasaderi iyo ibintu bintera kwibaza nimba umuturage wibwe inkoko muri Rwanze kuma ku Kibuye atabona ubutabera ibintu n'ibintu hari imanza zimwe na zimwe zarangirizwaga kera turibuka kera mbere y'intambara hari kubona urubanza rwazamutse rukagera kuri komine ebyo basigaye bita umurenge ubungubu ntabwo byabagaho ibintu byarangiriraga kwa ba gitifu ariwe konseye w'iki gihe akenshi na kenshi hari n'igihe bitageraga kwa konseye babirangirizaga mu dutsinda tw'abaturanyi byanana bikajya kwa ku muserire cyangwa abasiponsabure kugira ngo konseye ajye mu rubanza rwabaga ariko kurukomeye ari ibintu ubona ukabona abantu bose ngo Perezida Kagame kugira nubwo twabonye aho umudamu avuga ati njyewe natsinze urubanza ndarutsinda kugeza nubwo nazamutse nkagera muri minadefu mu byo bita rwa rukiko rwa gisirikare kabare babizamo nsinda umugabo wanjye ni majoro ariko ubu bongeye kubisubiza mu rubanza rwari rwarapfundikiwe majoro yongeye aramanuka ajya gutera ubwoba abaturage ngo urubanza rusubirwemo ukibaza muri kiriya gihugu mu by'ukuri wa mugani nimba umuturage wibwe inkoko atabaza Kagame uwirenganyijwe agatabazwa Kagame noneho n'abasenyewe bagatabaza Kagame uribaza mu by'ukuri kiriya gihugu kiyobowe mu iyihe sisiteme hari ibintu ngerageza kwiyumvisha hari ibintu bisigaye birenga ubwenge bw'umuntu bwana ambasaderi iki kintu cy'uko Kagame yitabazwa akitabazwa n'umugabo wari ikijumba agacura umugore ibi ngibi bibona gute nta mugayo cyangwa ntabwo ubona ko Kagame yigize igihangange akigira umwana ariko bikaba bigiye kurangira ari umuntu ugayitse wakoze ngeka ko kugereranya Kagame n'umwami ni ugutuka abandi yego abami bari bafite amakosa hari ibintu bitari byiza bakoze batakoraga ndetse ariko abami burya bari barageze aho bakunda rubanda kuko rubanda nirwo rubanda bari batunze abami Kagame rero we ntabwo abanyarwanda bamutunze ahubwo arabambura ku ngufu yego kera habaga ikiboko habagaho gukora abantu badahemba ariko abami bafataga abanyarwanda nk'abakozi babo nk'abagaragu nyine naho mu Rwanda rw'ubu nta rukundo ruhari
niba abantu babaga bagaragu nibura bikamenyekana kuko yari umugaragu hari naho bagera bakakugororera bakakugororera Kagame ntabagororera arica agororera abamufasha guhonyora abanyarwanda nta rukundo ruhari iriya ngoma nta gukunda abanyarwanda n'ibintu byigaragaza byigaragaza buri munsi umunota ku wundi mu bikorwa byose rekikora usanga harimo ikintu kimeze nk'urwango bashobora kuba bafitiye abanyarwanda mu kanya bavuze ibyo muri Kangondo cyangwa Banyahe biriya ni ibintu bikomeye cyane gusohora abantu mu mazu ukayaseya ukayashyira hasi uti nimugende mwirwaneho abana bakarara hanze mu mbeho mu mvura bakicwa n'inzara kibajya ku ishuri ubwo urumva abategetsi nk'abo ngabo hari urukundo baba bafitiye abanyarwanda uretse kuvuga gusa ngo turi abanyarwanda twese ngo turi none ndi umunyarwanda wo kwicisha abaturage inzara ndi umunyarwanda wo gufunga abantu buri munsi nta munsi ubusa uzafate karande ntuza kalendari tumenye gufata ukwezi kwa cyenda cyangwa kwa cumi umunsi ku wa mbere habaye iki ku itariki ya mbere ku ya kabiri ku ya gatatu buri munsi uzajya usanga bariya bitwa ngo ni abapolisi ba Kagame barashe umuntu umwe barashe babiri babyoye abagore babambitse ubusa babakoresheje iyicarubozo bakoresheje bya byuma bya elekitirisite bashyira mu gitsina cy'abagore buri munsi haba hari ikintu nk'icyo nicyo gikorwa twitwa ko turi mu gihugu gifite amahoro muri iki gihe mu kanya wabivutse wavuze neza uti kera koko abantu bararenganaga rimwe na rimwe ariko nta na rimwe twese turakuze bihagije abana bakiri bato babimenye ntabwo higeze haba ikintu kimeze nka kiriya cya buri munsi cyo guhonyora abantu uvuga ati nyaboneka mureke kunsenyera inzu ahubwo bakavuga ati turahe gusenyeraho ngo twite bakamusenyeraho inzu akabyariramo ntibamwiteho nta rukundo ikintu cyitwa urukundo kuko abo bita le guverna abayobozi ubundi baba bafite n'inshingano zo gukunda abaturage babatoye abaturage bayoborwa n'abo bategetsi nyine hariya rero ntababatoye nibo bishyizeho kandi noneho bakayoboresha intwaro bakayoboza igitutu n'igitumu n'urupfu kwica ufashe agenda yawe ukanota kuwa mbere kuwa kabiri kuwa gatatu usanga ari ibyo abanyarwanda basigaye babamo byonyine n'abataravugaga bamaze gutinyuka ku gihugu hari n'abari basanzwe bari mu ishyaka rya FPR bari kuvamo bavuga bati turarambiwe tuvuyemo tugiye gushyiraho ishyaka ryacu icyo kintu ni ikintu njyewe nteka ko navuga ko mfite ubwoba nk'uko muvandimwe Joseph Matata ejo bundi yabivuze we yabonye amakuru agaragaza ko mu Rwanda hari gutegurwa ubwicanyi bukomeye ubundi inkuru nk'iyo ngiyo yaba ari impuruza iteye ubwoba koko ariko rero birebye ibiri kubera mu Rwanda usanga hano ukuntu uruntu rubi rushobora gutuma byose bihindagurika kandi bikabirinduka nabi iyo bijya kugera kuri za jenoside n'ubundi bwicanyi ndengakamere ni kuriya bitangira abantu bakamenyera ko umupolisi ararasa umuvandimwe wawe nawe ukagenda ukaba warasa umupolisi niko bizarangira rwose bizarangira abaturage bize kurasa bizwi ukuntu bajya babona imbunda ukuntu bazajya bazambura abapolisi umupolisi yarasa abaturage babiri bakamwambura imbunda nawe bakamurasa bakarasa umupolisi ibyo bizaba byanze bikunze ntabwo abanyarwanda bazemera gukomeza kwicwa kuriya ntabwo abanyarwanda bazakomeza kujya bamburwa ibyabo bavunikiye imyaka bakaba bari bamwe banabisaziyemo umuntu utarishwe muri 1994 umucikacumu wa jenoside y'abatutsi akavuga ati nakize jenoside abangabo bakavuga ngo baje
kwizikira umuntu wahagaritse ubu mwicanyi none niwe watwikira ibyo rero ntabwo bizarangira neza gose nabihamya ikindi mbona kitari kibi muri biriya nuko bituma wenda abababariye hamwe baba batutsi baba batwara abahutu bose barafatanya bakamagana ibibi uretse nanone ko hejuru babafatanya cyaha na Paul Kagame bo bakomeza kumwogeza bavuga bati ahubwo hari icyo utaruzi ntabwo wari uzi ko ari ubwoko n'ubu ari abanzi bacu ese wabamara ahubwo kugira ngo atazaba jenoside yindi tukabatanga tukabamara ibyo bintu nabyo biravugwa muri iki gihe ukibaza utese koko abategetsi b'u Rwanda basigaye bateranya uretse ko batigeze babireka noneho barabivuga bemye bavuga bati abo mu bwoko ubu n'ubu ntabazi b'igihugu ntabazi bacu ubwoko bwose bakabushyira hamwe ibyo ni ibintu bigomba kwamaganwa natwe twese tukabivuga kandi nta mususu tukabivuga rwose twemye tukabivuga tukamagana ibiri kubera mu gihugu cyacu tukamenyesha amahanga n'abanyarwanda bose ibintu byihishe inyuma ya buriya bwicanyi bukorwa n'igipolisi cya leta bigeze igihe wenda abanyarwanda bazavuga bati birahagije reka duhindure haze abandi bategetsi bashya bashobora kucyobora nibura badukunda naho ariyo bavuga bati aba bayobozi dufite bagira ngo si abanyarwanda bizageraho tuvuga tuti koko bariya abantu ntabwo ari abanyarwanda cyangwa bitwara nk'abakoroni nabyo bizageraho bivugwe rwose kuko yumvise amagambo avugwa na bamwe muri bo cyane cyane abantu twakeka ko ari abanyabwenge cyangwa se ko wari inararibonye bigeraho bigatera ishozi ubwo nuko ntavuze amazina ariko ndumva mushobora kubyumvira namwe mukavuga mutese umuntu nka Tito Rutaremara twakeka ko azi amateka y'u Rwanda atangiye guteranya abahutu n'abatutsi koko kandi akabivuga yemye akabishyira kuri za Twitter akabishyira kuri za media sosiyo hose ntibanamubaze bati ayo magambo ukoresha yagashoza ntambara urayavugira iki cyangwa se urasaba imbabazi ubwoko bw'abahutu yibasiye mu ruhame icyo kintu nacyo twenda tuzakigarukwaho ariko ngewe byarambabaje cyane ahubwo byarandakaje kubona umuntu nka Tito Rutaremara agenda ngo w'abahutu n'abanzi b'igihugu n'abanzi b'abatutsi twe twakeka ko ari mu baharanira wenda ubwiyunge ibyo bintu nabyo bikwiye kuzajya bivugwa murakoze bwana ambasaderi ukomoje kuri iki kintu cya Tito Rutaremara ama Twitter agera kuri 17 yose yanditse ibi bintu biza kunyibutsa mu myaka ya za 90 ku ngoma ya Habyarimana ubwo uri umuntu umwe yaje kwita abandi bantu mu bundi bwoko ngo ni inzoka ngo bagomba kuzabatsemba turabizi ko icyo gihe umuntu wari ushinzwe ubucamanza ndakeka icyo gihe yari icyo gihe ndumva yari sinibuka neza ariko yabaga muri peri wari ndumva izina rinyibagije mbonampeka ndamwibutse yes urakoze cyane ndiba ko mbonampeka yahise ashyiraho manda dare yo gufata uriya wari wabivuze ahita rewe Mugesera ahita ahunga aragenda byibuze iyo geste yari yabaye yo kuba bamutumiza mu butabera nubwo yacitse none tukibaza tuti umuntu nka Tito Rutaremara wazanye iriya ngengabitekerezo cyane cyane ko njyewe nasubiye inyuma erega buriya Tito n'abatangiye gusaza hari byinshi bimucika buriya azi ko yagaciye rwose yagarurirwa icyizere na Kagame ariko mu minsi yashize muribuka umuntu bita Kabarebe ukonse mu by'umutekano muri presidence kwa perezida Kagame yasabye abana b'abacikacumu b'urubyiruko ngo abana b'abahutu ngo bari hanze barimo bariga barimo baraca za PhD ngo iyo za South Africa nayo hose ngo ujya ku kigo cy'ishuri ugasanga ngo kuva ku mwana wa mbere kugeza kuri 20 n'abanya ngo ni bahakize Imana bahaba Imana bamusabye Imana
yarabivuze ibyo byose ati rero mwabana mwe mugomba guhaguruka mukarwana kugira ngo bari abana bahutu barimo kwiga hanze batazaza bakabatwara igihugu twongeye kongera kona tubona umudamu umupasiteri arimo avuga ngo igihugu twaragifashe ngo ari kabana twabyaye ngo bagomba kujya mu gisirikare ku ngufu kugira ngo bazarinde ibyo tumaze kugeraho muri kwa kwigwiza ku mitungo yabo batangiye kugira ubwoba bati abo twambuye imitungo igihe kizagira uko bizagenda kose tuzayisubiza ibyo nabyo bitangiye kubakomanga ari na mpamvu tubona ujya kubona muri kadirete hasohotsemo abasirikare 800 nta muhutu n'umurimo ukabona ejo bundi twabonye abapolisi ukabona abantu baragenda bagakora selection indobanure ni ikibazo gikomeye cyane none ukaba wabona utarimo atangiye kuvuga ko no kwigisha urubyiruko ati n'utu twana mubona batwigishiriza ku mashyiga no kuvuga ko urwango rwabo tuko batutsi ngo biba ku mashyiga ariko mu by'ukuri wasesengura wajya kure cyane no gutegura urubyiruko rw'abatutsi ko bagomba kumenya ko umwanzi ari umuhutu iki ni ikintu gikomeye cyane ingengabitekerezo yo kuzarimbura igice kimwe cy'abanyarwanda cyane cyane ko kabarebewe yabivuze birahari biri on record kuri radio televiziyo y'igihugu cy'u Rwanda aho avuga ati mugomba guhaguruka tukarwanya bari abana b'abahutu iyo bari barimo baraca ubwenge barimo baca ama PhD n'ama lisansi n'ibiki abangaba nibo bazatubangamira mugerageze tubasanga iyo bari nabo tudashoboye kwica byibuze tubahungete none bwana ambasaderi izi Twitter za Peter Rutaremara umucurabwenge akaba ari muri bamwe bacuze uburyo bazatera igihugu bakanabigeraho ibi bintu bishatse kuvuga iki abanyarwanda babikoraho iki cyangwa se babyitwaramo gute cyane cyane ko bigaragara ko hari umugambi mubi mu gatsiko barimo gutegura ukabona kugenda usohoka buke buke kuko nimba umujyanama muri presidenti ya Repubulika ariwe General Kabarebe James yarabivuze asaba urubyiruko rw'abatutsi barokotse ko bagomba guhiga rw'abahutu ruri hanze ngo rurimo kwiga cyane no kwiteza imbere ngo ekonomi nibo bayiyobora n'ibiki byose cyane cyane ko twongeye dushimire bari abana barokotse mwabonye ko bari bahamutse barimo bamwitegereza ubundi bavuga ibintu bagakoma mu mashyi ariko mwabonye ko ubwo kabarebe yabivugaga abana bose bari bifate ku minwa bavuga bati uyu musaza ko ashaje nabi ibi yagiye kutubwira ni ibiki nabo babonaga ko batarimo kumva ibintu kabarebe bababwira n'uyu Titoro Rutaremara nawe ibintu yavuze birimo amakenga ariko tutabiciye ku ruhande ni mu mugambi cyangwa mu murongo mugari muri bwa buryo bwo kuba bagerageza gusikamira cyangwa gukandamiza igice kimwe runaka kuko irimo gutangira kuri urwango nka ruriya cyane cyane ko tuba tuzi ko hari n'igisirikare cy'ubwoko bumwe cyowe n'ubwoko bumwe uretse wenda abantu b'abasirikare bano ba abo twita abasirikare bo ku barugara walking soldiers abasirikare bandi bo hasi ariko tuzi ko iyo tuzamutse mu mapeti aba batangira kubasuriye tona bararobanura ku buryo n'uwahoze mu Rwanda bagomba kubanza kumwigaho bakamenya ibisekuru ibintu ukabyibaza uti biragana he igihugu cyacu kiragana he nyuma y'izi tweet 17 zose Rutaremara yatondaguye asa nk'ushaka kugira ngo agumure abana b'abatutsi babe batangira kureba ikijisho bana b'abahutu cyane cyane ko bigaragara ko we yabikoze muri gahunda nk'umuntu w'umunyabwenge n'umucurabwenge kandi atari ubwa mbere abikoze akakaba yabikoze muri za 90 bikamuhira nkaba ntekereza ko wenda yibwira ko muri iki kinyejana turimo cya 2021 wenda bizongera bikamuhira mwabibona gute bwana ambasaderi biriya bintu birababaje kandi koko umuntu ashobora no kwiha uburenganzira bwo kurakara kuko biteye umujinya tugarutse kuri Kabarebe mbere yo kuvuga Titoro Rutaremara Kabarebe koko niwe mujyanama wa mbere wa Perezida Kagame mu byerekeye umutekano hari n'ikindi gihe urubyiruko rwamubajije tariko riri yavangura mukomeza guhembera murubaka imidugudu y'abashikacumu b'abatutsi mukubaka imidugudu nako ntabwo muyubaka abahutu ni ukuvuga ko uwo mwana nta nubwo yatinye kwa kuvuga iryo zina ry'abahutu ati bo mukabareka ati abatwa bo nta nubwo rwose mubatekereza ati ibyo bintu by'ivangura byo gutuza bamwe
ahantu habo abandi bakajukwabo ibyo bintu mu rona tari bibi kabare bahubwo aho kugira ngo agerageze gusobanurije nanone nta tabwo yashobora kubona igisubizo kuko ni ibintu biteye isoni ahubwo avuga ko abatwa bubakiwe amazu abahutu bakayabiba urumva ko nanone no seulement ntabwo asobanuye impamvu abantu bubakwa bubakirwa nako bakubakirwa bonyine bakubakirwa ku ruhande rwabo bakubakirwa ahantu habo ahubwo yongereyeho ko abo uwo mwana yatinye kuvuga mu izina ko ari babi ku buryo biba n'amazu y'abatwa biriya bintu erega kiriya gihugu cyacu kiyobowe n'abantu bamunzwe n'ivanguramoko tujye tubivuga nicyo kintu cya mbere gikwiye guhinduka mu Rwanda ivanguramoko kudafata abanyarwanda bose kimwe tugarutse rero kuri Teotoro Rutaremara biriya bintu byo kuvuga ngo abanzi b'u Rwanda cyangwa abanzi b'ubutegetsi bacu ni bande akenshi bikorwa mu gihe cy'intambara mwibutse ko RPF FPR Inkotanyi bakunze kujya babigarukaho bavuga ngo muri za 1993 ngo abasirikare b'u Rwanda bakoze dokima yavugaga abanzi b'u Rwanda bavuga ati aba mbere ni Inkotanyi turwana nazo aba kabiri n'aba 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 bakagera n'aho bavuga bati n'abatutsi tugomba kwitonda kuko nabo hari benshi bagiye kwifatanya n'Inkotanyi hari mu gihe cy'intambara n'izi z'abazungu zabaye intambara z'isi mu bihugu byose bakoraga amalite nk'ayo bavuga bati ni bande tugomba kwitondera ku buryo batafatanya n'umwanzi mu gihe cy'intambara ariko biriya Tito yavuze abivuze mu kwezi kwa cumi abyanditse kuri Twitter ni uburyo mpuzamahanga byo guhuza ibitekerezo n'abantu banyuranye nubwo yabyanditse mu Kinyarwanda ariko uburyo ushobora kubitraduza utazi Ikinyarwanda ugahita ubibona mu Gifaransa cyangwa mu Cyongereza atangiye rero umuvunyi mukuru ko Tito yigeze kuba umuvunyi mukuru n'ubundi asanzwe ari umuvunyi muri RPF ubwabo hagati yabo ati mumenye ko abahutu ari abanzi bacu icyo kintu kirakomeye cyane Tito Rutaremara nazumva iki kiganiro cyacu njyewe ndagije Imana Yohani Mariya Vianney aranzi twahuye ubwa mbere muri 1994 i Buruseli mu misa twasomeraga nyakwigendera Felicien Gatabazi kuri komine ya Saint Gilles ari i Buruseli nari ambasaderi i Paris yari ahari hamwe n'undi muntu w'Inkotanyi bari baje gusa n'abaduhamenyo mu by'ukuri barira ay'ingona ngo Gatabazishwe na Perezida Habyarimana kandi aribo bamwishe Tito ni bwari ubwa mbere mubona bwari ubwa mbere dukorana mu ntoki nta handi tuziranye ariko ndagira ngo mubwire ko mubaye nshobora kuvuga ko ubwenge nakekaga ko afite ntabwo afite na umuntu w'umugabo uhaguruka akavuga ngo bavutse ngo n'abanzi b'abatutsi uwo nguwo yari akwiye gucibwa umurongo w'abanyarwanda Tito Rutaremara rero bw'umugabo ongera usabe mikoro ugende ujya usabye abanyarwanda bo mu bwoko bw'abahutu imbabazi usabye imbabazi abatutsi ushaka ushakira abandi kandi atari byo ntabwo ngo abahutu ari abanzi b'abatutsi nabusa n'abatutsi si abanzi b'abahutu ibyo ngibyo abimenye n'abandi batekereza nkabo babimenye bamenye ko iyo tuvuze ko FPR Inkotanyi yakoze jenoside y'abahutu tutavuga ko abatutsi bakoze jenoside y'abahutu iyo tuvuga ko interahamwe cyangwa intagondwa itari zo zose zinafatanyije na FPR zakoze jenoside y'abatutsi ntabwo tuba tuvuga ko abatutsi bose cyangwa abahutu bose ari abajenosideri Tito rero guhaguruka akavuga ngo
ngo abahutu nabanzi babatutsi mu gihugu kitwa ko kiri mu maho ni gashoza ntambara ejo ni hagira ikiba kito ahazaba ari hose kwi abanyarwanda bazamushyire ku rutonde w'abantu bamenye amaraso mu gihugu aramutse yongeye kumeneka cyangwa ko hari abantu bashaka kumena amaraso y'abanyarwanda agatangira gukurura inzangano hagati y'abahutu n'abatutsi icyo kintu cyumvika njye nuko nabifashe nabonye hari n'abandi benshi babifashe batyo hari amagambo akomeye Matata Joseph yavuze nsanga afite ishingiro bariya abantu bagomba kuba bari gutegura ubwicanyi noneho bagategura imitima y'abantu kugira ngo nibitangira abo bakeka ko bavugira bazumve ko leta ibyemezo yafashe byo kurimbura igice kimwe cy'abanyarwanda ko ari ukuri ko bifite impamvu kuko mu 1994 koko hari abahutu benshi babishwe bajya mu bwicanyi kandi nta rwango bafite abatutsi kubera gusa ko bababwira bati nibo baduteye nibo bishe perezida nibo bari bashaka kutujugunya mu byobo nubwo koko Tito yabyemeje ko hari amaserire y'inkotanyi yari hirya no hino mu gihugu ariko ntabwo ari abatutsi bose bari babirimo none Tito ati abahutu bose mumenye ko ari abanzi banyu uriya yabwiraga abatutsi muri rusange yabwiraga urubyiruko rw'abatutsi babwira ati abahutu barabanga baratwanga barashaka kutumara iyo rero ni itatative ahubwo yo gutera ubwoba kugira ngo abantu bumve ko bari ko batangatanzwe hose noneho wenda batange ba bandi bitabaza ibyo bintu rwose tugomba kubyamagana n'amatangazo wenda ntayo turakoreshwa tugomba gukora amatangazo akomeye perezida wa repubulika atahana Tito Rutaremara tukamenya ko nawe bafatanyije kandi nkeka ko koko ariwe wamutumye ngo ajye kuvuga amagambo nkariya atamutumye yamuhana kuko niwe niwe utegeka igihugu nta wundi nta wundi uvugira muri Kagame niwe akiriho kuko batangiye gucyaka adahari cya gihugu ko wagira ngo nta buyobozi gifite wagira ngo hari abandi bategeka cyangwa se Kagame yari yarababwiye ati mugende murangizeho mubite abanzi mubite babi basaba imbabazi nibatahita batubamare ni amagambo akaze natwe tugomba kuyakurikiza ni amagambo akaze ariko twe dusaba ko bihagarara twe ntabwo dushaka ko abanyarwanda bangana ntabwo dushaka ko batunga urutoki ubwoko bw'abahutu ntawe dushaka ko atunga urutoki ubwoko bw'abatutsi abugira bubi kandi twese turi abavandimwe murakoze cyane murakoze bwana ambasaderi Jean Marie Vianney tukaba tugiye kurangiriza ku ngingo nkeka ko iminota twe twihaye isa niturangiranye tukaba nifuje kukubaza hari inama yarimo ibera i Kigali ihuza bimwe mu bihugu by'i Burayi n'ibihugu by'Ubumwe bwa Afurika yabereye i Kigali mu Rwanda tutashoboye kubonamo Perezida Paul Kagame ariko impamvu nashatse kuyigarukaho nuko tubyibuka mu minsi yashize i New York leta y'u Rwanda yari yanze guhura n'umuvugizi cyangwa uriya minisitiri w'ububanyi n'amahanga w'Ububiligi kubera ko bagira ngo baganire bagirane ibiganiro ku kibazo cya Paul Rusesabagina ariko bakaba barabikwepye ariko ubwo yari ageze i Kigali twakomeje kubona propaganda muri bya mizindaro yabo igihe na za future bavuga ngo ministre wungirije wa mbere w'Ububiligi ngo akaba ari nawe minisitiri w'ububanyi n'amahanga ngo yageze i Kigali yububa ariko nyuma twaje kumva ko bya biganiro banze ko biba i New York byabereye i Kigali aho yahuye na minisitiri w'ububanyi n'amahanga Vincent Biruta bakaba baraganiriye no ku kibazo cya Paul Rusesabagina noneho barangije ibiganiro bagiranye uriya vice premier ministre w'Ububiligi akaba yaravuze ati twaganiriye byinshi ku bubanyi bw'ibihugu byombi ariko twavuganye no ku kibazo cya Paul Rusesabagina tunemeranya ko tuzakomeza ibiganiro ati kandi nkeka ko amateka aziyandika nyuma yuko kujurira iki kintu ntabwo nagisobanukiyeho neza ku buryo bwa diplomasi aho yashatse sinumvise ikintu yashatse kuvuga aho yavuze ngo ndizera ko nyuma y'ubu bujurire bwatanzwe amateka aziyandika mu buryo bwa diplomasi bwana ambasaderi uyu vice premier ministre w'Ububiligi yaba yarashatse kuvuga iki
cyane cyane ko ku ruhande rwa leta ya Kigali birinze kugira icyo batangaza ku byatangajwe n'uyu minisitiri wanyu n'amahanga w'Ububiligi bwa ambasaderi. Urakoze. Nagira ngo mbire abakurikiye iki kiganiro ko mu gihe iriya nama yabaga ntabwo nabonetse cyane, nari ndahantu ntabashaka gukurikira amakuru abera mu Rwanda kubera impamvu z'akarere, aho narindi byari bigoye, telefone zakoraga nabi n'ibindi byinshi. Ariko rero ikintu cyagaragaye ni uko icya mbere nk'uko bivuze bahise basohora za article zivuga ko minisitiri ngo yagiye yububa naho ari icyo yabatwaye. Minisitiri w'Ububiligi, minisitiri w'Ububiligi baragiye i Kigali yububa nta soni, kandi yaragiye ahubwo bashyiriye n'amafaranga kuko batabivuga. Ikindi ntabwo yububye, kandi minisitiri w'ububanyi n'amahanga Biruta yaramwakiriye baraganira ko baganira ku bibazo byose, harimo n'ikibazo cy'ifungwa rya Rusesabagina, harimo n'ikibazo cy'uko Ububiligi bwasabye ko yasubira mu gihugu cye cy'Ububiligi aho umuryango we n'inshuti bamutegereje. Kuvuga rero ko harimo iriya chapitre yo kujurira nabyo, iriya jurira nabyo ubwabyo riteye ikibazo. Hashize ukwezi Rusesabagina baramuciriye imyaka 25 y'igifungo. Ukwezi gushize niho parike yafashe umwanya wo kugira ngo ijurire. Muri icyo gihe cyose kandi nyir'ubwite Paul Rusesabagina umuvandimwe wacu ntako atari yaragize asaba ko bamuha impapuro z'urubanza uko rwari rwaciwe. Avuga ati nimureke nsome urwo rubanza, cyane cyane ko ntarukurikiye rwose, menye ibirimwo, menye niba ashobora kujurira. Babimuhaye nk'uyu munsi, hasigaye iminsi mike kugira ngo igihe cyo gukora rupfu, igihe cyo kujurira kirangire. Naho bo bararangije gutegura ubujurire, urumva ko harimo amanyanga akomeye. Ikindi rero kuba baraciye umuntu imyaka 25 y'igifungo, Rusesabagina si umwana, Rusesabagina afite imyaka 67, ongeraho rero 25, ubuse azaba afite imyaka ingahe? Ariko Kagame ati ntihagije iyo myaka, nimwongere musabe nuko urupfu rutakibaho nyine mu bihano, ariko ni urupfu abatekereza. Ati nimusabire noneho burundu nk'uko bari babikoze mu rukiko ubwa mbere nyine rutangira, urubanza rutangira. Ariko mu by'ukuri baribeshya kuko imyaka 25 nabo wenda ntabwo bazaba bakiri ku isi, ntabwo bazaba bagifite ubushobozi bwo gukomeza gufungirana abantu kuriya kuko bikora muri iki gihe. Yewe nakwemeza ko batazaba bakiri mu butegetsi. Minisitiri rero w'Ububiligi ko yavuze ati amateka mashya ashobora kwiyandika bivuze byinshi, ariko nanone ntabwo najya mu mutwe wanjye kumukekera ibyo ashobora kuba ataravuze. Nkeka gusa ko buriya hari ikintu u Rwanda rwemereye Ububiligi, ariko kubera ubwirasi, kubera ko murabizi ko guverinoma ya Kagame abantu bashega cyane bakavuga bati kugira ngo tubemerere iki n'iki nimubanze muduhe ibi n'ibi n'ibi n'ibi, nibyo barimo rero. Nkeka ko mu rwego rwa diplomasi ubu hari za negotiation, hari ibiganiro bikomeye barimo hagati y'Ububiligi n'u Rwanda kugira ngo bose bavemo ntawe ukozwe n'isoni. Nicyo bashaka kugeraho, ntihabe ni vainqueur ni vaincu, ni ukuvuga ko bazabona umwanzuro wa kiriya kibazo, cyane cyane ku ruhande rw'ifungwa rya Rusesabagina. Nta wuvuze ati natsinze cyangwa undi ngo agire ipfunwe avuga ati natsinzwe, bazi yaraje kugira ngo bose bavemo bameze nk'abatsinze, ariko ukuri niko kuzatsinda. Nkeka rero kukuri uko Rusesabagina azagera aho afungurwa, nuko Rusesabagina
yaje gushaka gutiza urubanza rubarajurira niba bishobora guteshwa gakiro bena tukazaba umuvandimwe wacu ata nicyo nkeka madame Wilma yashaka kuvuga avuga ati amateka mashya ashobora kwandikwa ni ukuvuga ko bakoze diplomasi basanganywe yo kubembereza ariko nkeka ko atari u Rwanda rwaba rwarabibonye n'inyungu hanyuma u Rwanda ruzabona ku ifungwa rya Rusisirogina isi yose yamenye uko byagenze aho kugira ngo banakosore ibyaha ari gukorera abanyarwanda ahubwo bakabyongera bagahengera abazungu bose bari i Kigali ako ariho bajya kuyoragura abana hirya no hino mu gihugu kuyoragura abanyamakuru kuyoragura abanyapolitike kwica abantu abo banyamahanga bahari kuko hari aho bageze banirwa no kwitangira rwose bananirwa guhisha bibonye FPR imenyereye gukora ibyaha ikabihisha igacana umuriro ariko igahisha umwotsi none ikaba isigaye bikora amahanga bireba bakabikorora bapfubya wa mwotsi iriya ngoma ishobora kuba iri mu marembera nubwo umuntu yambwiye ati nkuko bigikorera mu marembera kandi bafite ingufu zishobora kuturangiza twese Imana niyibona amarembera niyibona niba bafite izo ngufu ariko nta muntu ushobora kugira ingufu ziruta iminsi yose nta muntu ushobora kugira ingufu zihoraho ngo azahunyore abanyarwanda bagaragariza urwango yice ahunyore afunge azize nkeka ko ibihe birahindagurika Imana niyo kandi izadufasha kubyikuramo iyo mvuze Imana ntabwo bavuga Yesu cyangwa iki bavuga Imana Imana y'abanyarwanda yaba Imana idafite inkomoko Imana y'u Rwanda cyane cyane murakoze bwana ambasaderi ariko waruzamuye ikintu gikomeye cyane uvuga uti ibyo ari byo byose hari iherezo ry'ibi byose tubona kandi koko nsubira inyuma nkareba abadikitateri bose twagize muri binyejana bishize tukareba imirangirire yabo twarabonye umuntu bita Kadhafi umuntu bita Saddam Hussein yari yibitseho 300,000 by'aba garde republicain twarabibonye ikuntu rwose yarangiye bamuvanye mu mwobo twarabibonye Kadhafi nawe yari yibitseho igisirikare gikomeye ariko ibintu byahindutse gakeya amasasa mugaho nk'imvura twarabibonye mu mbutu hari igihe yari ariho afite aba DS patera abantu ubwoba turibuka mu ntambara yagiyemo muri za Chade yari igihangange n'ibi byose tubona Kagame nawe yishyizeho kubaka igisirikare gusaba kugira ngo yubake imitima ya rubanda yubake abaturage aho tumubona nawe yohereza ingabo mu bihugu bya Centrafrica za Mozambique tanto uko twamubonye no muri za Mali ibi byose tukavuga duti ni imfabusa kubera yuko igihe kiragera biriya bisirikare ntumenye kubyigiza kuri bisirikare kuko biriya bisirikare tubona bidafite rubanda ntacyo byakora erega bari abasirikare bahembwa na rubanda kugira ngo abone bije yabo ajya kuguza amafaranga cyangwa ashaka amafaranga ku mutwe w'abanyagihugu miliyoni 13 nabyo umuntu agaruka akibaza ati ese bari abasirikare bose mu by'ukuri babona iriya miyoborere ariyo aho tugira abajenerali 5-6 bamwe bafunze abandi bafungiye iwabo abantu bahindurwa rwose ukabona nyankunda kuvuga ngo yamwinye kubivuga rimwe na rimwe ko hari igihe usanga bibabaje cyane kuno bantu ba jenerali ibindi bihugu jenerali n'umuntu ufite titre politike kubera kugira ngo ashobora kuvuga ati njyewe ibyo president ategetse ntago mbyemera ako dufite abantu ubona ko rwose nabucukura n'aba jenerali ba Kagame kuko niba ari capable mu gitondo kumuvanaho akamwica ku myaka 5 ejo akamugaruraho ntago ari abajenerali b'igihugu mu by'ukuri ni abajenerali ba Kagame nabo ubwo yongera ngo urabizi ko yabavana ku mugati anytime yabahindura igihe abishakiye aho kujyana muri gereza akakuvanamo twabonye inkuru ya Gasana Rurayi amakosa yari yakoze arazwi arafunzwe ariko bakamufunga ajya kumugira guverineri w'intara y'iburasirazuba bikwereka ko mu by'ukuri ni agatsiko gatoya karimo kujongera abanyarwanda ariko abantu bakibisha ko ari mu nyungu z'ubwoko cyangwa igice kimwe cy'abanyarwanda ariko nkaba navuga ngo mu by'ukuri
Abanyarwanda bacanye ku maso amaze kubazi igihuruwi bazi ururo n'icyatsi ari nabyo ntekereza ko bashobora kuba barimo kubyina muzunga. Kagame ntabwo nkeka ko abanyarwanda ayoboraga mu myaka icumi ishize ari bagifite aka kanya ubonamo guhuzagurika kwinshi. Habonye nakubaza nti ambasaderi, nkurikije ibintu mbwiye muri buriya butegetsi bwa FPR ntabwo haba harimo abarimo gukoresha buriya butegetsi penaliti kugira ngo uvaho kwabwo kwihute? Njyari musigaye ndeba asanga nabo ubwabo bamaze kurambirwa na bamwe muri bariya twita ngo ni abanyagatsiko, hari abifuza nabo bifuza kubohozwa, bifuza ko kari agatsiko k'abantu bakeya kabafatiye ku nkota kavaho bwana ambasaderi. Nibyo ariko nanone mu kanya wari ubuzi kibari y'abajenerali gituma wabaye nk'ubuti ntikuki baceceka ntibagire icyo bakora buriya baraziritse kuko bafite icyaha cy'inkomoko bahurijeho na Kagame. Kagame niho bafatira. Kagame yakoze mu kineko cya Uganda, Kagame yabaye perezida w'igihugu nyuma y'uko bafatiye ubutegetsi. Kagame afite amadosiye kuri buri musirikari, amadosiye abitse ahantu hagize ugira icyo amubwira avuga ati ntahandi hawe, ati ntabwo uzansiga tuzagwa hamwe, izaba ibi n'ibi twabikoreye hamwe. Kagame niko afata n'abanyamahanga benshi mu bihugu tuzi byafashije FPR, aravuga ati yigeze kubivuga mu ijambo yafashe kiva ku munsi yabivugiyeho, ariko yaravuze ati imbaraga y'abazungu bavuga ngo nidufatwe cyangwa nidukurikiranweho, ati iyo byaha bavuga twarabifatanyije nibo badusabye kubivuga. Ariko bwana ambasaderi na Kagame yigeze kuvuga ngo bazica ngo mu izina ryiwe ngo azabihakana. Bariya bose mapping report ibivuga igihe bazaba barafashwe bagiye kugezwa imbere y'ubucamanza azabihungira hehe? Hari ko yavuze ngo abica mu izina rye ngo yabihakana mu by'ukuri ntibishoboka, kuko ntabwo waba ari wowe uraga igisirikari, uri generali, uri ministre w'ingabo, uri perezida wa repubulika ngo uvuge ngo ibyo bakoze ntiwari ubizi, kuki sitabahari icyo gihe bamaze kubikora ko wabimenye, ahubwo nawe ukajya ukomeza kuvuga ngo ahubwo ngo yambabaje kuba tutarabarangije ibyo bintu azabihakana abihakana te, ahubwo bo ababimufashije kubikora koko baravuga bati niyo twagira icyo tumutwara biriya byaha ni ibyaha bidasaza, aho kugera aho tujya kugwa mu maboko y'abadushinja reka dukomezanye n'uyu nguyu ni mubi ariko ni uwacu. Icyo kintu rero bameze nk'abafite ikiziriko ku maguru cyabajije bafite injishi ntibabuza gutera akabuko, ariko rero abanyarwanda nibo bagomba kukomeza kubazirika iyo njishi igashimangirwa pe kugeza igihe bazavuga bati nimureke tubane, wenda mutubabaye ngira ngo urabizi ko bamwe muri bo batangiye kwegera abantu bo muri za opposition zinyuranye bavuga bati rwose nimutwemerere muduhe amnesty mutuhanagureho icyaha noneho icyo mushaka cyose tuzabafasha kugikora, ariko mubanze musinye ko hagize igihinduka twebwe mutadukurikirana. Ibyo ngibyo hari abasirikare perezida Kagame niwe atarabizi, amenye ko bamwe mu basirikare be banyuzamo bakegera abantu bo muri opozisiyo bababwira bati nimutwemerere ko twebwe njyewe ku giti cyanjye n'abo mu muryango wanjye n'abandi dukorana mutwemerere ko muzaduhanaguraho icyaha cya jenoside twakoreye abahutu, hanyuma tubafashe guhindura ibintu mu gihugu cyacu. Ariko urumva ibyo nabyo iyo sinyature ntawayitanga kuko icyo cyaha kirenze ubushobozi bw'amashyaka, niyo yaba ari amashyaka wenda abegereye, ariko ntawe ufite uburenganzira bwo gutanga amnesty ku cyaha nka kiriya kuko ntikigira ntigisaza umuntu agera kugeza igihe apfiriye kikimwanditseho. Wenda nicyo gituma bariya abantu koko baguma ku butegetsi bari hamwe na Kagame, ariko nanone kwibeshya ngo wabahanaguyeho icyaha ngo niho bazagenda uba wibeshya kumwe, baravuga bati ntimurebe ko yavuze ko yibeshye ko tutigeze dukora kiriya cyaha, ahubwo reka twongere igitutu tubongereho igitutu tubigize bakoze byose bazagera aho bacogore wenda
ibintu byikorera n'abanyarwanda bavuga bati burya bwose hari ibyo tukari cyuzi bari na abajenosideri nabo nk'aba bandi bajyaga batubwira ariko ntabaciye mu ijambo bwana ambasaderi nashoboye gucisha ijisho mu bice bimwe by'iriya filime y'umubirigi ibintu birimo bigaragaramo kumenya amateka azadusobanurira byinshi kumenya iminsi iduhishiye byinshi ibi bintu bishatse nabonye iriya filime aho berekana train iyo bita Très de l'amour iriya train yerekeza ka Kisangani yarimo imirambo n'imirambo aho uriya mugabo avuga ati iyi ni inkuru imwe mu nkuru zirenga 600 na kandi bafite ibimenyetso bafite n'amazina y'abayoboye buriya bwicanyi bamwe muri bo turanabana bamwe muri bo turabazi bari hariya nubwo bamwe bigize abapasiteri cyangwa bigize iki n'abantu bazwi cyane ahubwo mu minsi iri imbere nkeka ko tuzajya turebana naka rebana naka nubwo afite bible yigize umupasiteri cyangwa revira pasiteri yarayoboye bwicanyi hanaha iriya filime n'izindi zigiye gusohoka imyaka yashize najyaga nkunda kubwira abantu nti Kagame navaho na FPR hazasohoka za katuni Bwana Ambasaderi Jean Marie Vianney ntabwo ndi umupfumu ariko ibi bintu narabibonaga kandi koko natangiye kubivuga mu myaka 3 ishize mbabwira nti Kagame na FPR nibavaho hari za katuni zizamwandikaho byerekana amabi yose bakoze mu Rwanda no muri Congo uyu munsi wa none ntabwo ndi umupfumu zatangiye gusohoka Bwana Ambasaderi ziriya filime nibigiye gusohoka aho abazungu bamatibugu bamukoresheje ntabwo baba batangiye kuzitura ya migozi yari muziritse ituma yimanika mu giti hariya hejuru cyane cyane ko tuzi ko nyakwigendera nkuru nziza yavuze ati harya ubona inkendera iri mu giti niba ifite ibibazo irimo guhunga iyo yijyanye mu bushorishori iba ifite ibibazo ihunga natwe mwe byose tujya tubona hariya kuriya kwishongora kwishyira hejuru mu bintu byose ni uku buyinga time cyangwa ni ukugura igihe kugira ngo barebe ko bakwepa ubutabera imyaka ibe yicuma binjiye mu myaka aho bazaba bavuga bati niyo badufunga dufite imyaka 80-90 n'ubundi tuzaba tugiye gupfa bwana ambasaderi yewe njyewe nababwira ko na byo kubayinga igihe kugura igihe byo byararenze kuko ukwiye kuzamenyekana kera irya Rwanda Central Story isohoka baravuze ngo yakanga biriya se ngo niki ariko burya hari aho byanditse n'abatanzemo ubuhamya bose baracyariho bamwe hari abo babashije kwica nyine mbere nako nyuma ariko hari abandi bukiriho batanze ubuhamya kandi bufatika ubuhamya bugomba kwemerwa n'umuntu wese ushyira mu gaciro iriya filimi rero nayo izaza mu by'ukuri nako yaje kuko gusohoka iratangazwa iragaragazwa hose hirya no hino ku isi ariko rero hari n'ubuhamya busanzwe bubitse burya ubuhamya bwinshi bwaratanzwe hari ibitabo byanditswe urabona ufashe nka kiriya gitabo cya Judirezwa igitabo cya Judirezwa burya se ni iki ni nk'agatonyi mu nyanja ya za dokima za TPR zigaragaza ubwicanyi FPR yakoreye abahutu muri 1994 honyine raporo nge nayimenye ikirangizwa abari bayikoze baramwira bati twasanze FPR yakoze jenoside muri 1994 ariko bwana Ambasaderi ntabaciye mu ijambo ukomoje kuri byumba aho bafashe abaturage bose bakabuzuza stade barangiza bakabica uzi ko buriya bwicanyi bwo muri stade busa neza neza nubwo inkotanyi zakoze ahantu bita kuri stade Nyarugabo ibucuro muri Congo batumije abaturage bose babavana za Bunagana babavana za Jomba babavana za Kanyabayonga babavana za Masisi bose barabahamagara ngo baze mu nama kuri stade Nyarugabo hari ibucuro babica nk'uko babikoze ibyumba iki ni ikintu gikomeye cyane bwana ambasaderi nyamara abanyarwanda nkeka ko iminsi dushyira byinshi bwana ambasaderi mwakomeza karagaciyemo ariko ni ikintu gikomeye uvuze Francois biriya byose tuzi byabaye mu Rwanda muri 1994 kandi bikaba byarabaye na mbere
aratiyani nungu chana nakane mwanezi yumba na hengeri na chibu ungo biga kumezu biga kurubu anda hose biga chachiwa homini nungu chana naka tanu biga cha changu kuchibu ya hawa fransa wa jende biga kambu kabija mwani kongo biga kumeza nyezi yunguzebe kusila wanu mwani stade wa kawara kwa ibijo viyazi fransa kwa ichago tukwagi nukwara wazungu wale wala vizija ndi temo baga kumeza kuhishira FPR aliko leo nje kwa kumye sigari miche nda hako weza kumeza kuhishira FPR ngu mishochi mishoka nguza hako weza shoro kumeza kuhisha buri ya uichanyi kandi Kagame akomeza no kwihendura kuri bagenzi be nyina bo izo nshutize zagezi mufasha kwica abahutu kwica abatutsi muri iki gihe cyane cyane urabibona ko yibasiye abatutsi babacika cumi bari mu Rwanda batakaje imiryango yabo arabica buri munsi ibi bintu rero tugomba umuti wabyo rega nta wundi duhora tubivuga bamwe bagakeka ko hari ikindi duhisha inyuma umuti wabyo byose ni ukuvugisha ukuri nkuko twavugishije ukuri ku bwicanyi bwakorewe abatutsi tukavuga ukuri ku bwicanyi bwakorewe abahutu bwakorewe abatwa ubukorerwa abatutsi muri iki gihe n'abahutu tukavuga mu gitondo ku manywa na nimugoroba kugeza igihe amahanga cyane cyane ko bamwe mu bafashije Kagame kwica abantu nabo bari gusaza nkatwe twese ariko ni ngiye ku rubyiruko rwacu amakuru twababwiye amateka twabasobanuriye archive tugenda tubasigira kuko ni ingamba dufite tugomba kubikora impapuro zose dufite zigaragaza ubwo bubi bwa FPR tugomba kubusigira abana bacu abuzukuru barumuna bacu n'abandi banyarwanda bakeneye kumenya ukuri kugira ngo batazajya bakomeza gukandamizwa n'abantu babita abagome kandi abagome ari abo ngabo bari ku butegetsi iminsi isigaye ni mike nabihamya ngiyeho rwose ntabwo ari ukuntu kwirarira ntabwo ari ariko iminsi isigaye ni mike ukuri ni kumenyekane tugusubiremo buri munsi abashaka kutubwira ngo oya ntimubivuge bafite impamvu zabo ariko si tukabatega amatwi tuzabatera umugongo tuvuge tuti nimukore izanyu natwe dukore izacu ariko ukuri tuzakuvuga kugeza igihe abagomba kutwumva batwumviye ni ukuvuga bade ni ukuvuga abanyarwanda nibo ba mbere bagomba kutwumva ni ukuvuga ruriya rubyiruko rw'abanyarwanda bashyize mu butegetsi ariko rutigeze rujya mu bwicanyi ndetse n'abasirikare ba FPR batambere atari ba Sarkozy bariya bashyigikiye Kagame ntabwo ari inshuti z'u Rwanda inshuti za Kagame kubera impamvu zabo abo nabo ariko tukabegera tukabwira tuti muraduhemukira tuzi ibyo mukora tuzi ibyo mwakoranye n'uriya mugabo ese murashaka kwandikwa ku bahanga kandi ko namwe mwishe abantu kubera ko mukingira ikibaba uriya mugabo tukabivuga tudafite ubwo wenda bamwe muri twe tuzabivamo ariko ntitugomba gutinya kubivuga ntawe ugomba kudutera ubwoba ngo ntimukavuge ukuri mukavuge ukuntu ababyeyi banyu bishwe ababyeyi b'abaturanyi abahutu abatutsi abatwa ukuntu bagiye bitwa n'iriya ngoma na mbere itarafata ubutegetsi keka ko imyaka 30 iri hafi kurangira bafashe ubutegetsi hashize imyaka 27 mu by'ukuri itatu isigaye ntikagendere ubusa abanyarwanda tubyumve itatu isigaye izarangire igihugu cyarabohowe nuko njye byifuza kandi hamwe na bagenzi bacu bose dukorana muri opozisiyo tugomba gukora ibishoboka kugira ngo icyo kintu tuzakigereho imyaka itatu ntikabe imfabusa murakoze cyane murakoze bwana ambasaderi nkaba mbona ikiganiro cyacu uyu munsi rwose kiraryoshye cyane numvaga twagikomezamo kubera ko imirongo n'imigari ariko nk'ibisanzwe ibiganiro bya radiyo y'ubumwe na kadashira tuzajya dukomezamo igihe cyose dushoboye kubabona nkaba navuga nti niba hari ubutumwa wasigira abanyarwanda kuri uyu munsi cyane cyane ko buriya twavuze ku ngingo nyinshi kandi zitandukanye nkaba navuga nti bwana ambasaderi mwafata umwanya noneho mukagira ubutumwa bwihariye musigira abanyarwanda murakoze cyane ndagira ngo kubera ko muri iyi minsi hari benshi bafashe amajambo bavuga ibintu bikomeye
idufitiye akamaro ngira ngo nsubiremo kandi nshimire abavuze ndavuga uwa mbere ni Joseph Matata ijambo yavuze ijambo yafasha agatangaza ibitekerezo agatangaza ubuhamya hawe n'abantu bo mu Rwanda avuga ati twitonde ejo hatazaza indi jenoside burya yabaye ni nk'uburyo bwo gusubiza Tito Rutaremara Matata rwose ndamushimira utwari yagize bwo gutangaza buriya buhamya akaba yaranze kubwihererana kuko bishobora kugira abanyarwanda akamaro ni cyo le lanceur d'alerte bamaze Matata oye undi wa kabiri nawe nashimye ni Pasteur Shadrack Pasteur Shadrack ubundi akora ibiganiro mu Kinyarwanda cyiza cyane akatwigisha turi abanyeshuri be beza niko twita kandi nibyo abimenye noneho yavuze no mu Gifaransa yakoze ikintu mu Gifaransa abwira amahanga abwira Loni abwira Afurika yose abwira n'abantu bose bazi ibibera mu Rwanda ababwira ati nimutitonda muzongera mubeshwe u Rwanda nanone rwe mu cyobo icyo muri 1994 nimuhagurikire rero mukora ibishoboka byose mufasha abanyarwanda kutagwa muri urwo rwobo kutajya muri apokalipse nk'iyo muri 1994 Pasteur Shadrack ndamushima rwose ndamushima kandi ubutumwa mugejeje bwa propagande nuko ijambo yafashe ijambo rikomeye ni ijambo twe mu muryango wacu ibuka bose rengera bose tukunze gutanga tukunze kugarukwaho twoherereje Loni za recommandation zijya kumera nk'iza Pasteur Shadrack byashimishije kubona duhuza n'abantu nkawe n'abatata tugahuriza ibitekerezo hamwe tutabanje kubigambana tutabanje no kubiganiraho ariko tukagwa ku kintu kuri conclusion zimwe n'ibintu bikomeye tugomba kujya dushyigikirana byashoboka ndetse tugafatanya n'ibikorwa iryo jambo narangirizaho ubundi nasaba abanyarwanda rwose kutwumva ukoresheje amagambo akarishye cyangwa bakeka ko akarishye ntawe tuba twanze ariko ukuri ufite agaciro guhora tubeshya tukimenyereza wa muco abanyamahanga bakunze kuvuga ngo abanyarwanda bafite culture du mensonge ngo turi ababeshyi icyo kintu tugomba kugihanagura ntabwo umuco w'ikinyoma si uwacu wenda ufitwe n'ingoma ya SPL ufitwe n'abashyigikiye b'abanyamahanga n'abanyarwanda ariko ntabwo ari umuco wa kinyarwanda murakoze cyane naho utaha murakoze bwana ambasaderi Jean Marie Vianney Ndagijimana banyarwanda banyarwanda kazi nanjye na nkaba narangiza nongera kubwira abanyarwanda bibuke amagambo yavuzwe n'umudage ubwo yavuze ati ubwo baje barimo bahiga abasendikaliste ntacyo nakoze ubwo baje bahiga abasosiyaliste nge ntacyo nakoze ubwo barimo bahiga abajuwifu ntacyo nakoze kuko ntabwo nari umujuwifu ntabwo byandebaga atariko ari nge bashakaga nta n'umwe wari usigaye wo kumvugira ibi bikaba binyereka nawe komozo mvuga nti banyarwanda banyarwanda kazi biri n'amahire mu itegeko ryashyizwe mu itegeko nshinga hari abantu bahaniwe ko barebeye bashinjwe bakatirwa burundu ngo ntacyo bakoze ubwo jenoside yabaga ngo kandi bari abantu bakomeye hari abantu bazize icyo kintu aka kanya hari abantu barimo kurengana bakabona abantu nka ba Kizito bicwa bakabona abaturage basenyerwa bagatwarwa ibyabo bakabona abantu nka ba Rwigara bicwa bagatwarwa ibyabo bakabona abantu nkaba topta bayisenya akisenyera za miliyoni na miliyoni zigatikira bakabona abantu nka ba Rwabukamba bicwa bagateteka bakabona abantu nka Kizito ushaka ubumwe n'ubwiyunge yicwa abantu bagateteka bakabona umuntu nka Jay Polly arishwe kubera message ze kuri rubanda bagateteka kavuga ngo ibyo ni itegeko bitoreye bari abari mu nteko ishinga amategeko bari abari mu gisirikare bakomeye bavuga rikijyana tuzababwira ngo
niba mutisubiyeho ntago muzitwaza ngo mwari kumwe n'umunyagitugu Kagame ibirafite ntago arengeje ibiro 65 nta muntu uzaza kutubwira ngo uzavuga ngo ntago twigeze twagize ubwoba kubera yaduteraga ubwoba ahubwo tuzavuga ngo wakoze iki ubwo wabonaga abanyarwanda barengana Kizito yaritanze atanga ubuzima bw'abanyarwanda hari abantu benshi cyane bitanze kubw'abanyarwanda tumutubona abandi barimo kwitanga kubw'abanyarwanda tukavuga ngo FPL na Kagame ibyo ari byo byose ntarirarenga jyankunda kubisubiramo ngo bafite byinshi byo gutanga bagatanze inda y'abukuru bakaganira n'abanyarwanda tukareba uburyo igihugu cyayoborwamo tukirinda amacakubiri n'izindi ntambara zitari ngombwa ariko nimba Kagame na Gatsiko bumva ko bazafatira 13,000,000 ku mututu wa Kalachnikov nzababwira ngo abo bana baziha ntabwo cyomoro urimo cyomoro we ariho mbwa kuvuga ngo banyarwanda banyarwanda kazi rubyiruko izo mbunda babaha mubanze musabe na bacyomoro bazambare bo ababo barimo barabohereza muri Amerika ababo bari abajenerali bose mubona abenshi bohereje abagore babo muri Amerika n'Iburayi abana babo baraha hose turababona twongere tuvuge nk'umuntu ka jenerali Kagame uri hariya Alexis Kagame uri hariya mu burengerazuba bw'amajyaruguru za Rubavu barimo barirwa barasaba abantu ako tukamubaza ngo nyuma yo kurasaba abandi ababo bohereza muri Amerika kwiga twongere tukubwire ngo niba wowe wumva ko abawe bagomba kuza kwiga muri Canada ibyo aribyo byose aba rubanda bo kuki mubohereza amageragere cyangwa mukabohereza kwa Kabuga abari abajenerali bose nibyo tuba tubabwira ngo bibuke ko babyaye bibuke ko bafite imiryango kandi bazibuke legacy cyangwa izina bazasiga inyuma aka kanya nzavuga ngo banyarwanda banyarwanda kazi rubyiruko bantu mushisha kangwe nyuma y'ibi byose muzabarizwa he igihe hazaba hariho igitaramo cy'abahungu uzavuga ngo naye muri babandi barebeye bagaceceka cyangwa ndi muri babandi bahagutse tukavuga ukuri tubizi neza ko twanabizira kongere dushimire mama Kizito watubyariye umutabazi Kizito yarapfuye ariko akanya ni muzima yanabivuze nawe ati le message est plus fort que le messager icyo kintu ni ikintu gikomeye cyane message irakomeye cyane kurusha nyiri kuyitanga kuko na nyuma ko gupfa kwa nyiri kuyitanga message igumaho aka kanya ntabwo nkeka ko banyarwanda nyarwanda kazi mwayi ibonye ko kuva Kagame na Gatsiko bahitana Kizito b'imihigo Kagame ntagaki wawo ndi twari tuzi kandi koko ntago wakwica umumarayika nk'uriya wifuzaga ineza ya rubanda ubumwe n'ubwiyunge nyabwo atari bwa bundi bwa bamporiki na Kagame bwo kuvuga ngo bamwe bazapfukamira abandi imyaka n'imyaniko ahubwo dukeneye kubaka igihugu aho abantu bareshya bafite uburenganzira bumwe aho butabera buhana bose butarebye ngo uri iki cyangwa uri kiriya noneho twubake igihugu tuzasigira abo tubyara n'abazabakomokaho ariko abo bumva ko bazafatiraho Kalachnikov abanyarwanda tuzababwira ngo inganda zazikoze ntabwo zigeze zifunga ntabwo bazikoze kuri bazikura FPL gusa cyane cyane ko dutangiye kubona urubyiruko mu gihugu cy'u Rwanda rurimo gutekereza bitandukanye n'ibya batituratarimara baribwira ko ibyo bakoze muri za 90 uyu munsi wa none babikora bigakunda turabwira ngo baribeshya isi yabaye ntoya abantu bari connected twongeye tubwire urubyiruko kwitandukanya n'iriya propaganda cyangwa ingengabitekerezo ya batituratarimara na bagenzi be nka Tom Ndahiro n'abandi bose bafatanya nka Mbaraka bari abajenerali bose tuzayitegware kuko ubundi umujenerali yagashimishijwe no kuba jenerali w'abanyarwanda 13,000,000 apana jenerali w'agatsiko k'abantu batarenze 10,000,000 bayoboye igihugu aka tukababwira ngo uko bizagenda kose abanyarwanda bazibohora kandi amateka azatubwira cyangwa azagira icyo ababaza aba navuga nti iki ni igihe cyiza cy'uko bamwe mu basirikare basubiza ubwenge inyuma bagatekereza ejo hazaza bamwe mu bategetsi basubiza ubwenge inyuma bakareka gukoresha ubwenge bwabo babwohereza mu gifu bagatekereza kuri rubanda kuko ejo cyangwa ejo bundi buzacyana yandi kandi ntibazavuge ngo
Ibije vayu menya, nibaza vengo. Baati nyagumunya jotogu, kubera yuko, niboba muhimbaraga. Tago Kagame yariwe ugenda ngo yico Kizito. Abo baba abikoze, abo bacurabwenge nibo babikora. Akakanya rero turi mu kigero cya 21. Nta muntu wakagombye kuzavuga ngo ntabwo twabimenye cyangwa twagize ubwoba. Banyarwanda banyarwanda kazi, iki ni igihe ngo mukoreshe umutima nama aho gukoresha amaranga mutima hari abafite urutaremara cyane cyane ko bamaze kugira mu zabukuru ibyo bakoze birabagaruka cyane cyane ko tuvuga ngo umwicanyi n'umwicanyi temporte ubwoko akomokamo umwicanyi w'umuhutu umwicanyi umwicanyi w'umututsi umwicanyi cyane cyane ko abatwa tukajya tunabavuga rwose twabibagiwe nta hantu bigize bagaragara mu butegetsi tukababwira ngo ikiruta ikindi nuko abantu batekereza bakamenya ko ikiba ari ikibi nkuko mutagatifu Kizito yabidusigiye mu ndirimbo yavuga ati urupfu n'urupfu waba warazize jenoside cyangwa warazize kwihorera cyangwa n'izindi ntambara n'ibiki byose ababyeyi babyaye barya abavandimwe babo bafite agahinda kamwe ni nacyo kijyanye Rashidi Hakuzimana muri gereza ngo yavuze ko abantu bose bababaye kandi koko ni mu gihe Hakuzimana arakubwira ati papa wanjye sinzi aho ari bitaga mwarabu bashiki banjye bose bari mu buvumo mu Kinigi barapfundikiye ariko amateka turabizi ko igihe kizagera bariya bose bakazabona ubutabera ari nayo mpamvu tuvuga ngo banyarwanda n'irwanda kazi mureke kwijandika mwako gatsiko kuko ibyo bakoze babikoze mudahari nta nibyo mwabatumye ntabwo ubwoko bw'abatutsi bwigeze butuma bariya bicanyi gukora biriya nubwo kubwira abatu nabo bwigeze butuma interahamwe kujya gukora biriya abantu bajya batandukanya agatsiko kayoboye igihugu n'ubwoko runaka ariko iyo bashaka guhunga amabi bakoze babyitirira ubwoko kugira ngo babone sutiye cyangwa babone amaboko abafasha gukavaringa cyangwa guhisha ibyo bakoze nkaba navuga ngo twebwe kuri radio y'ubumwe tuvuga imbwa mu mazina yazo ntabwo tuzajyaho dukingira ikibaba tuzababwira ngo niba uri umwicanyi uri umwicanyi ariko niba uri umunyamahoro kuri radio y'umwe tuzavuga ngo uri umuntu w'umugabo abanyarwanda n'abanyarwandakazi nk'uko bisanzwe rero iki kiganiro mwemwe kigezweho nanjye Francois Mutuyemungu fatanyije na ekipe technique twongeye dushimire umutumirwa wacu uyu munsi ariwe bwana ambasaderi Jean Marie Vianney Ndagijimana utajya usiba rwose kutugezaho umusesenguriri yimbitse ku bibazo byugarije abanyarwanda abakunze no gutanga umuganda ku bibazo by'abanyarwanda kugira ngo bikubite agashyi tukanguke tumenye ko turebye nabi u Rwanda rwazongera gusubira nitura burindi ukurikije uko bate turabishaka murakoze kujya mu bya radio umwe nakadashira nahuta murakoze cyane munyarwanda wecheka.